Mwongeye kwirirwa abakunzi ba YouTube, turacyakomeje na ya story yacu. Mw'abantu mwe, ko part 3 yarangiye nyine, byarangiye ntoraguwe n'umwana w'umukobwa, ariko nawe yari imfubyi. Ni uko kwari ukugira neza, ariko nawe ku mibereho yari ntayo. Ampa icyumweru cyo kuba ndi mu rugo iwe, ndatosheka inzara iki, ariko nigira inama nyine. Nta hantu nari nzi, ariko nk'umwana wari wararushye nkiri umwana nyine, wari wahuye n'ibibazo nkiri umwana, nshaka ukuntu nabona itike yazangeza i Butare. Icyo gihe nari ndi mu Irango, nabaga muri Mukura imini. Numvaga ngo i Butare mu mujyi ntanahazi. Mwa bantu mwe, mwumve ko kugira ngo mbone itike 750 angeze i Butare, najyaga ntora umufuka w'amakara bakanyishyura 50. Ariko ku bw'amahirwe ngira amahirwe, imifuka 15 ndayuzuza, nuzuza amafaranga 750, ndatega njya i Butare. Inzara ari yose, kugira mbone ikintu ndya bigoranye. Nari nasigaranye ibiceri bikeya, ngura amavoka n'irindazi, nicara ku muhanda nta soni, naramaze kuba nk'ikinya. Nicara ndabirya, ariko nimo nsenga n'Imana. Ariko uko ibibazo byose byaba, kugera kure ntabwo ari ko gupfa, ntabwo ari ko gupfa. Naje gutoragurwa n'abantu, banshyira umumama w'umugiraneza, w'umwana mwiza, arantwara. Arangije andebye aranyishimira, atekereza ukuntu yazandihirira amashuri, ariko arambwira ngo azantangiza ikindi gihembwe. Ariko hagati aho ngaho mu rugo papa ntabwo bigeze bamuha amahoro, ntabwo bigeze bamuha amahoro habe na gatoya. Amatangazo bacisha kuri Radiyo Salus, banshakisha, bashakisha nyine. Murumva ibintu byari bikomeye. Ntabwo bamuhaye agahenge kuko bari bazi yuko hari abantu bari bafite amakuru make ko iyo nkeke nayibagaho. Mwa bantu mwe, abantu beza baracyabaho. Njye nibwo bwa mbere nabonye umuntu ufite urukundo, urukundo nari naraburiye kuri papa. Naturaguwe n'umumama n'umugabo we, barankunda, bampa keya mu buzima. Nibwo nahise mvuga ati: "Iyo umuntu akiriho agihumeka, byose birashoboka." Ariko hagati aho ngaho akaryoshye ntabwo gahora mu itama, ntabwo gahora mu itama. Kubera kunshakisha no kugira gute, byaje kurangira bitagenze neza, byaje kurangira bitagenze neza. Wa munezero nagize ubu w'akanya gato, ubu w'akanya gato, birangira nyine biragoye, biragoye. Guys, nimba wakunze iyi nkuru, yisharinga inshuti zawe, ibuke gukora subscribe and comment, ukomeze utere inkunga. Kubana natwe ni inkunga ikomeye cyane, muraba agaciro kuri twebwe. Part 4, mwumva mutubwire uko wumva part 4 yagenda. Bye.